Ubusinzi bukabije n'ubusambanyi bishobora gusenya ubuzima bwa muntu, buhereye mu mvamutima ze cyangwa se amarangamutima ya muntu, udasize n'abamukikije. Ubusinzi bukabije bwangiza umuryango, aho usanga urugo rurimo ubusinzi rudatera imbere. Ibyo bituma ruhoramo ingwano za buri munsi. Kunywa inzoga nyinshi bitera kubatwa nazo. Hari abashobora kwifashisha inzoga bakeka ko aribwo bari gukemura ibibazo, ahubwo bari kubyiteza bibwira ko bari kubikemura. Aho usanga abana b'umuryango uhoramo ubusinzi bahora bahangayitse ntibige neza uko bikwiye. Bamwe bakishora mu biyobyabwenge n'izindi ngeso mbi zishoboka, kuko aba ariho bakeka ko babonera amahoro. Amarangamutima yabo aba yarangiritse, aho usanga ababyeyi babo bamwe babuze amafaranga yo kubashyira mu mashuri, ariko bakabona amafaranga yo kunywa mu kabari. Hari ingaruka nyinshi zishobora guterwa n'ubusinzi bukabije. Aho harimo uburwayi bwo mu mutwe, gutandukana kw'abashakanye, guta amashuri ku bana n'ibindi byinshi. Ubusambanyi cyangwa se uburaya nabwo buri gusenya ingo nyinshi ndetse n'urubyiruko. Umuryango urimo umwe ukora ubusambanyi cyangwa se gucana inyuma ku bashakanye bitera impagarara mu rugo, umwe ntiyumvikane n'undi, hakabura icyizere mu muryango. Usibye n'umuryango ubusambanyi burimo mu rubyiruko bwo buteye ubwoba, aho usanga badatinya kujya mu bantu bakuru, ariko kandi aho usanga n'abakuze nabo badatinya kujya mu bana bakiri batoya. Hari ingaruka ubusambanyi bushobora gutera. Urugero, bushobora gutera indwara zo mu mutwe bitewe no guhangayika cyangwa se kutizerana, ugasanga umuntu yarahungabanye, gutwara inda utateganyije, kwandura indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina n'ibindi byinshi. Ubusinzi bukabije n'ubusambanyi ni inkota izakubaga ejo hazaza, bigasenya agaciro kawe, icyizere ugirirwa ndetse n'ejo hazaza hawe. Iterambere rigasenyuka, ari nako ibyiringiro by'ejo hazaza bisenyuka. Rubyiruko, niba ubyuka uyu munsi cyangwa se ibyo ukora uyu munsi, uramutse ufite amashusho yabyo ukaba utakifuza ko wabirebana n'ababyeyi bawe cyangwa se undi muntu w'ingenzi mu buzima bwawe, bihindura. Niba uri umubyeyi nawe ukaba utakifuza ko amashusho yawe y'ibyo ukora aramutse ahari, ukaba utakifuza kuyarebana n'abana bawe cyangwa undi muntu w'ingenzi cyangwa se w'agaciro mu buzima bwawe, ukwiye guhinduka byihuse, ube icyitegererezo mu bana bawe. Murakoze, mwari kumwe na Dusengumuremyi Emmanuel kuri DEM cyangwa se Data Emotional Master. Nawe ubutaha, murakoze, mugire amahoro y'Imana.